muraho turaho buhoro kakana ko kuzukuru kanje karwaye marari kamereye nabye haba we usukuntu ubu ngubu ahantu hose kwa muganga mu burwayi bwa marari yabomeze nabe rwose uko ni mwihanga n'ukere bazo kwinjira ariko ndamutwa kwa muganga ibikize kakakoko kuri amasaza kababwiye kigari ngo karatwite rekada ehe ni wowe numvise utabizi inkuru imaze gusakara ahantu hose ngo karatwite yampaye nka data zimpiye neza rero mbese ntabwo uzi ko kwigaga ikigali ubwo nyine abanyakigali bakeretse umujyi niyo mpamvu maze iminsi mubona mu rugo nkibaza nimba yararangije kandi abandi bana bari kwiga bikanyobera ehe ubu ngubu rero baragahishe ntabwo kajya gasohoka kirirwa mu nzu bagakingiranyemo ntabwo kajya kagera hanze ntabwo ushobora kujyayo ngo umubone uzapfe kujyayo ubaze wenda bazakubwira ko batanamuheruka kandi abari mu nzu bamukingiranye nyabo batinya urubwa uko bajya babona ukuntu wanjye yabyaye bakaturyanira n'inzara use kwambaye uruga batazabyara umukobwa ababyeyi b'iki gihe nabo sinzi ukuntu bameze nabo bagezweho rero sinshaka kubona mu rugo rwanjye sinshaka
sohoka vira munzu vira munzu vira munzu vira munzu vira munzu cyangwa nguki vira munzu kwacinwe ni zamba koko nuko baba bari mwana koko yose wama babariye koko babarebereye umwana yose yego yishoye mu ngeso mbi ariko ntabwo ari we Yosefu we mubabarire ransereje anyambitse ubusa umubiri wose unyatse icyubahiro cyane I'm going to go to the house. Nagenda abwire mukuru we babiziranyeho amuhi yo mwimurongore basi babo Nese ubwo mukuru we niwe wamwigishije ngo genda ukore ibi ngibi koko ko nabantu barengana byishyira mu gaciro muransebeje impinga yose ubu nigiye uvugwa ikibahiro cyanjye kirarangiye agasuzuguro ni jewe inzira yose ni jewe ariko wagiye ukaruriza muri ampe mu kiye cyane se buriya mwapangaga ikira kugira ngo muyikuremo nta reka ibyo bintu ubwo nindi wakumva urimo kuvuga ibyo bintu yavuga ko bikuye hehe urumva icyo cyaha umuntu yagikora koko mbabarire tagera n'ubyumva ariko yankoreye bibi yankoreye yaranyandaritse yaransuzuguje mana yanjye waretse gucumura imbere y'Imana yaransuzuguje narasuzuguje ntacyo ndi cyo mu bagabo gusa hari icyo bintu ufite mu bagabo byabaye byarabaye ariko ihangane nyine cy'inkoni zamu kigiri mu buza kibyiye agenda mvira mu rugo sinshaka kongera kumubona muri rugo kuko siyoze uramwirukana muri rijoro ngo yaba nijoro byabo mu gito ntaza kandagira uwa mubabariye se basi ukamubabarira rya none kuko umwana akaryama ubuze aragenda rorongotane ararabungera ijoro ryose kuko nagenda gahura n'abashimusi bakamushimuta cyangwa nitwa Kwizera Bernice nkaba nyina muri Bambi ari njye witwa Bambi nkimara kumva story y'uriya mu character witwa Bambi byaranshimishije cyane kuba ngiye kuba nakina nduriya mu character kubera ko urebye iriya story ni ubuzima busanzwe baho hanze hari benshi bahura n'ibazo nka biriya mubona Bambi ahura nabyo batabasha kuba bajya hanze ngo babashe kuba bakwivugira rero kuba narabaye umwe mu babasha kuba bavugira uri babambi bandi bari hanze byanshimishije cyane ngiye ku bwanjye nkanjye mu character kinanitwa Bambi iyo mbonye iriya character ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu nanjye binkora ku mutima ni ibintu muri rusange uwo ari wese byamubabaza kuko hari benshi bibaho nk'inshuti zanjye zimwe na zimwe nabonye byagiye bibaho bikagenda bimbabaza rero nkanjye bibaho ikintu nagiramo inama abantu abaturarwanda abantu muri rusange ntago uriya mwana ubahuye n'ikibazo nka kiriya akwiriye kuba incibwa mu muryango ngo bose bamujugunye batangire bamucira imanza bakakwiriye kumwegera bakamuganiriza kuri icyo kibazo yahuye nacyo
yaba nabo ngabo bashora muri ibyo bishuko kuko benshi barabikora ugasanga birangiriye aho ngaho ntibagira ibihano wenda bahura nabyo bamwe bakaba imiryango ikabahishira kubera impamvu runaka niba batinya ko abo bana bazabyara batinya uburyo bazabaho ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga barabahishire n'ibintu bibabaje ubikoze wese ikintu nasaba nuko yabihanirwa kubera ko nawe ibi naba yakoze ni ibintu bigayitse muri rusange.